waba wifuza ku betting ariko ukaba utazi uko wabona sure deal cyangwa betting ariko ukaba uhora uribwa, oye bet nicyo gisubizo. Oyebet.com ni website ya football predictions aho buri munsi mubona sure deal enye zifite kugera kuri 90% ya win rate. Fata bonuma yawe uyu munsi ihera ku 600 ku cyumweru cyangwa 15,000 ku kwezi, uze muri 500% bakura inyungu muri betting. Tangira ukine predictions za Oyebet uyongere mu 2,000 bitwizera. Oyebet, home of football predictions. Na wige ariko subundi watwaye mini sport sha hanyuma we watwaye mini umwe bya bitwaye iki hanyuma se reka ngiye manze nkubwire ngiye ndashinga ishyaka nkagenda nkaritekereza mu mutwe wanjye nanongeza ngiye nkatwara ubu ngumini ubumwe ni mari mini biki mini ubumwe ni igukwire kuko nange igitekerezo cyo gushinga ishyaka nari ngifite ahubwo wunanga kukivuga baracyemera none turaho tugeze tugiye kwiyamamaza ahubwo ndagira nkubaze urumva nitumara kujya muri uriya mwanya wo hejuru urumva nzatwara iye ministeri ariko uvuze ku kintu cya ministeri turamutse tuyoboye nkahita mujya hejuru ugahita unjya hejuru ubu ngubu ntaguhereza iye ministeri ubwo ngubu wayoborara nyine wowe nyitegereza n'amashuri mfite n'ubushuti dufitanye umbwira ati kano ka ministeri kakubera abona ko mfunzemo mbo ukuntu rero byagenda harigira ministeri ishinzwe gufata abantu tuvuga arahantu wende ikirunga gishaka kuruka noneho bakabona n'ikiruka kizarukira ku baturage harya ubwo iyo ministeri ishinzwe kwimura abo baturage kugira ngo ikiruka kitazabarukaho bahita ngo iki ushaka kumbwira ministeri y'ibiza nguhaye ibiza ni munsi itwarire ubwo urumva iyo ministeri ari inkwiye undebye ukabuzi n'amashuri mfite sibyo n'ukuntu nize mu mahanga usanze nkwiye ako ka ministeri ariko so nakwanga kwita na uri mubi koko ariko reka nkubwize ukuri nanjye nkwitegereje n'ubumenyi ufite nsanga ukwiye ya ministeri yitwa minubumwe ukajya wirirwa wunga abagabo n'abagore bandagaye hano hanze ngo minubumwe we baguhaye minubumwe n'ibyo bintu byose wari uvuze we wayemera hanyuma se ngiye kuri kumi y'ibiza urabona ari imbere nka reka noneho tubyiroshye nk'abavandimwe tubikwakwanye vavave mu nzira noneho reba kwa kuntu usanga ngo ubwato ngo ubunini ngo bufite inzu za metero ngo 100,000 bungana nka stade buraruhamye ubona n'ubwaruhama ukumva ngo amamiliyoni y'ibintu n'abaturage bagendeye muri ayo mazi iyo ministeri yitwariye hambo ntiwongeye ntiwongeye ntungeye iki se kandi uri umwana nakuri umugabo mubi kuguteze none se reka nkubaze urabura kuma ka ministeri yenda ka kandi gashinzwe kwinjiza amafaranga ya leta ava hanze kugira ngo amafaranga njya ncaho inkunga ngo zigeze inkunga zivuye hanze yenda ivuye mu Budage muri Amerika mu Busuwisi rijya muri banke Yastone warangiza ukambwira ngo ba Titanic yaruhamye ngo ngende ngo ndohamura abantu nimfira mu wo kambara ingofero y'umutuku ukajya wakira zarangiye ngo zimari zose ari ngiye wakwizaniye muri uyu mushinga ntabwo ibyo bintu byo bibo cyakoze reka kugira ikiza ushinze rusko ngaho ministri bose rugo birukankamo wumva ubwo bugambo ngo baranyereje ngabandi ngo basimbutse ngibiki ntazi nibyo banyereje aho biri none se urumva ibyo bintu bitumvikana wowe mbo ndagukatiye hindura indi ngingo hindura indi ngingo okay cyaze reka nkwereke ikindi shaka kandi kantu keza wa mbo ikindi kintu wende kiza naguha urabona ari gahunda tujye tugira yo gutera ibiti yo gutera yitwari y'amashyamba kangari ndi ku gose ni nka ndi kukwerera ku kiranguzo ubi ibintu byose naguhaye gose itwari noneho ngiyewe ikintu kijyanye ngo ni ibintu ngo byazaza habu ngo zakuruta kwambika ngo imidari yishimwe abantu bakoze ibintu runaka bifite n'udufaranga bizana ibyo ndabitwara ukabitwara wowe hanyuma njye nkasigarana iki ya gahunda n'undi yo gutera ibiti ese urakomeje ntwari iriya gahunda yose y'ibiti nayo uraje uyigaye ariko mubireka nkubaze wandebye ubona nkwiye biriya biministeri byose bidafite icyo byanyinjiriza ngo mbitware ntibise ndinduba noneho se uragira ngo nguhe iki okay noneho hasigaye ministeri ebyiri oya ahubwo njye mfite igitekerezo ubu urarebye nk'umuvandimwe wakamaye nk'ipeti rya generali noneho bya bintu byose byinjira mu gihugu akaba ari njye ubicunga nkakoraho na kimwe cya kabiri bindi ukabijyana turagushyira muri njyanama y'akarere kare se siduguhaye ikintu cya danje noneho reka nkwereke ikindi kintu tugiye gukora reka ibyo ngibyo wa mugani nk'umuntu nkawe reka ndiye akaminisiteri umuntu yahita gupfa minisiteri apana akaminisiteri ariko minisiteri uzikunda ibi byibushye ibiyobora imbere no hanze no hanze urabona hari ukuntu abantu b'ababyeyi babyarira mu rugo ndayiguhaye rwose twari ok nanjye uzi minisiteri mbona ukwiye ni ya yindi ishinzwe abamugaye nawe ukajya wirirwa ubaheha ukajya wirirwa ubaha imbago ukajya wirirwa ubaha antene nawe iyo ngiyo ndabona igukwiriye
none turahuzahura na mafaranga none ngiye nyikimara kuyobora iri shyaka ryanjye sungize ministere ngo w'abantu bafite ngo bamugaye nzahita nkugirawe ku rwego rw'ibiyaga bigari hajyanye bo iki bwo ubwo ibiyaga bigari nyine iyo hano hose ari ibiyaga bigari hose ari ikiyaga nkayo kugira ubishinzwe none ngiyewe wowe ikintu ngiye kugukorera nyikimara kuyobora ibintu byanjye ngo nazagaze metani ngo amahoteli namazo ibyo ni ibyanjye hajya ncukura nzani wawe cyane none ukaba ufite umushahara mbumbe wagenewe ku kwezi ndabona ari turi kubitarana amagambo utari kubyumvikana reka dukomeze tugendane imbere bari buze kuruca ariko tugire wahinduye ururimi kuko uri murama imyanda gusa tugenda ubu wabonye ibyo mba nkubwira reba wantindije none reba ibintu byose babitanze ubu ministeri zose nishakira ngo wasanga bazitanze none se sintani wewe wari muranyi bariko umvaga ibintu wari murama none se ari wewe wabyemeye icyo nzi cyo niyibiza ntabwo turi buyibone rero ko nubwo ubwo wantindije tugende tugende aho ariko nyine utange bya bitekerezo waza guma none aho turi rero nkamwe muje mutinze mudusubije inyuma ariko reka mbasubiremo bikeya cyangwa tunakomereza muze kubaza abagenzi banyu muribuka yuko ari nashaka tujya kurishinga ninjye wazanye igitekerezo ndababwira nti murabona yuko ubuzima hari hatari ariko nk'ubu ngubu kubera ko abakarasi ari benshi indaya ni nyinshi abashomeri ni benshi abantu b'abamotari ni benshi abayeda ni benshi abafuni ni benshi dukoze ishyaka tukarihagararira mu gihe twaramuka dutowe twazabaho neza kwagize imana noneho rero uyu munsi ishyaka ryacu baryeme kuko ribansabye kuvuga ngo tuzana abantu bazaba ari muki bazaba muri iryo shyaka baryeme icyo gikorwa nago mwagiha amashyi koko rero ubu ngubu niba ishyaka ryacu ryamaze kwemezwa nta kindi kintu cyagisigaye uretse kugira gute gutora abaminisitiri kugira ngo igihe twazaba twatsinze amatora tuzahita tugira gute tuzahita dushyiraho leta yacu mvuge ngo ngiye ndaje nyine mbaye umukuru w'igihugu nizere ko nawe turi kubirwanira hari uwo tubirwanira ahubwo nimba ngiye nzaba umukuru w'igihugu nk'umuntu kamemu wagize gute wazanye igitekerezo cy'inyamibwa cyo gushinga ishyaka ry'abantu bameze bate babayeho nyine muri bwa buzima bugoranye kandi nizeye yuko tuzanatsinda ndavuga nti ntabwo nayobora njyenyine ntafite abaminisitiri hariyo mpamvu kuri aka kanya tukaba tugiye kugira gute kugabana minisiteri ziri aha ngaha ariko nrongera ndavuga nti ntago wayobora umuturage kurusha amafaranga mpita mvuga nti izo minisiteri zose nitumara kugira gute nitumara no gutorwa hazabaho icyitwa ngo baho neza muyobozi mbere yabaho neza muturage ako gatekerezo mva atari inyamibwa tutavuze amagambo menshi mureke tubanze twigabanye buno ubutegetsi bwacu ariko ni mu gihe twaramuka dutowe uri kubyumva ubyibuke neza reka rero dutangire muri mwebwe bitewe n'ukuntu mwize umwe yabaye umunyonzi undi yabaye umuyede undi yabaye indaya undi yabaye umushomeri muri mwebwe mwirebye gutya ninde wumva yazayobora minisiteri y'ingabo njyewe sirubanda none uko umuntu ashoboye wenda ni ibintu uyu nguyu yakozeho izamu uriya wahe umuyede wowe umunyonzi kuko urumva wayobora ingabo gute noneho uragenda urabihugura ufite na derede wayobora ingabo gute ese derede nizo ziyobora cyangwa n'igiyobora wowe tubwire impamvu umva wazayobora minisiteri y'ingabo ndabiretse wowe oke njye nk'umuntu wakozeho ikintu kijyanye n'irondo nako umutekano ninde umakana general gringo kembo marishari nako bitewe n'uko ariwo muntu ufite icyo bita inararibonye mu kurinda urumva ko tumuhaye n'umutekano w'igihugu yawe urinde neza cyane turabihakana uyu nguyu aka kanya yisaba umugaba mukuru w'ingabo tujya ku yindi minisiteri ya kabiri tudatinze umuntu wumva yayobora minisiteri y'ibyinjira n'ibisohoka mu gihugu ninde yababa we aho rwose nari umutagatifu anyumva yerekaniye kubabeshya ikawa n'icyayi mu bindekire kuko kumereza banki nta kintu wabukoze nabirya nkabimara ariko icyayi n'ikawa ibyo ni ibyanjye wowe hase aba bose rero ngo barayobora ibisohoka n'ibyinjira ubu bandusha kubiyobora koko wayoboye he nge sinakubeshya iyi koperative uciyeho rero y'abanyonzi hano hepfo ni njye wayiyoboye twarinjije nta bitarinjiye rwose warayiyoboye koko cyane rwose imyaka itanu yose bitewe n'uko uyu nguyu yayoboye koperative si n'uko kuyobora bimeze tukugize minisitiri aka kanya nyoboye hariya hepfo tugeze kuri minisiteri ya gatatu ninde wumva afite ubushobozi bwo kuba yayobora minisiteri y'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro aho rwose aho rubanda murashoboye mada wowe wari indaya kuko wacukura amabuye y'agaciro kuko ukayamanaginga kuko namenyaga n'ukuntu bajira amafaranga igihe nabaga ndi kugarurira abakiriya ariko ntabwo wari uzi ukuntu bamanaginga zahabona kuko tubwire imigabo n'imigambi yawe murakoze
nge rero maze kugirwa ministre w'ibijyanye n'amabuye y'agaciro byose za nyira mugengeri za zahawe nuko bifata tukabigemura neza tukabijyana ku isoko riryanye n'imigabane ya Afrika ndetse n'iyisi neza naho ibijyanye ngo na za ruswa ngo ari abantu bagiye bavunguraho dukeya ngo ari abakozi bacukura bakatuyobya ku ruhande bose ni yahuzo abantu bose barimo batose hanze kuno mva nacyo nafata ngawe mbwi jewe rero urumva buri kamyose ifite zahabu yajya iki wanje none nkabanza ngakuraho utw'umukuru w'igihugu kugira ngo akomeze agire ubuzima bwiza nyamara mwankigikira nyamara bitekerezeho niho uyoboye ibuka yuko bitewe nuko ari njye uzajya bagena nkugize ministre shaha I'm not going to be able to do this. I'm not going to be able to do this. I'm not going to be able to do this. Uyobeye ko nabwo utatangaga umusoro urumva giye mungize nk'umukuru w'imisoro ninde wajusora ko abantu bose bameze nkawe natwe tura okay ni mwibitindaho generali marishari gingo kemba muri amakana ndabasoresha imisoro yose ngomba kuzajya nyisoresha neza kandi nta numvugurusha urumva inganda musora we ministre unde wagurucha amabuye y'agaciro nawe usora wikwigora no kuvuga ngo niwe mu ministre wa mbere ubu ngo tujye guhereza iki kuyobora ministere byiri cyaremwe marishari umugaba mukuru ministre w'ingabo kongera ministeri yawe ijyanye n'iki kintu bita imisoro ministri w'imisoro n'amahoro batanasora mbabika ubura nahanga yibuka yuko mfite ijambo ryo kubonagira gute namuvana mubonye uboye amashifafa kandi twihuse fafa kugira ngo dufate imyanzuro fafa reka kuyobora igihugu no gukora fafa aha hanyuma we oromide kwanza nabonye wowe namubi ndetse n'uyu nguyu wa Madrid ari mwebwe muri kugorana jizo wowe nguhaye ministeri ishinzwe icyo bita ubuhinzi n'ubworozi yehaha aho urakoze cyane najya mu mbwiye cyo ministeri mayi ndayanze kananiso ubuyobe cyo naje mpunga naje mpunga ipiki no guhinga nirwa mu gitondo mbyuka njya gutera imigozi y'ibijumba none ngo ngenge mu guhinga zero iyo ndayanze wowe mubi nguhaye ministeri y'umutekano ari we ndarendeba ngiye mugiye nibereye ahantu gutya niturije niryamye n'umuryango wanjye numve ngo sinza gace bafashe nyambo kanjye nyijyayo njye kumva numve ngo hari agace ngo runaka ngo bapfukamishije bose ntago ngende ntago ibyo ngibyo byavaho iyo nshinga umutekano psikoromide wo kabyara wenda kwinginze wo kagira inka n'amafaranga yo kabyara abantu munani iyo ministeri y'umutekano yijyane reka da none sira kumvisha ikinyarwanda kubwiye none se nje nabonye uri umuvandimwe wakwitwa ari umutekano ukajya urarureba wiri gucungira abantu bose ko baryamye neza eh okay ni kuvuga ngo ugiye we nzajya nambuka njye kureba ku mupaka ngaruke njye kuri za kamera muri kontrole z'igihugu zose njye ubucunga abaturage bose ku mutekano ufite ako nabyo ndabyanze nabyo urabyanze ndabyanze nyine arije bari bagwaye ubuhinzi hafe byihure nabyanze dukomeze turashaka izindi ministeri awurazi nubundi ndabona kuba umukuru w'igihugu bisaba no kugira gute gufata imyanzuro rimwe na rimwe ijemo n'amategeko kwanze niyo ministeri mwashakaga mwese ndagize gute ndayijyaniye aha woromide ngo aya ministeri ishinzwe ibyo bita gender balance kanyumvira kanyi simburana nawe hanyuma we mubi kangwereze ministeri ijyanye n'uburezi nanze umutekano none ijyanye uburezi ngo ndashya we wa Madrid tuze kugorana ministeri y'ibiza niyawe uyanga umbwire tuguheze ministeri y'ababana n'ubumuga fata ibiza byawe aha dusoze inama yacu ndagira ngo mbibutse yuko sibyo hari ama ministeri tutarashyiraho bitewe nuko tutarabona abantu bagira gute bazayayobora ariko hagati aho ngaho intumbero yanjye ni iyi ngiyi
ni ukugira ngo umuyobozi abeho neza mbere uwo ayobora abeho neza bwa kabiri uko nyumva neza ariyo mpamvu rero ngo kabyara mwenda basabye mugiye twara mu kaduto ndabingi hatazagira ndanabibasabye ndatakambye umuntu umwe muri mwebwe dukubitanira kuri Rwanda cyangwa burarirwa ibyo nibyanje ganga nabikubwiraga nose burarirwa yange kuna nayibariye arayinyanye ni waje wayibariye igihuka aragifasha umuhungu ariko mwabagabo mwibabwiye umuntu tuzakubitanira imaso ngo tuzarwara ngiye mu ngira aho ngaho singiye no kuvuga amagambo menshi ngenda balance bampaye ndayigumanye ariko arabiye iyo mana yange nazaje mu ngira nawe kwitebye igihu mumbabari bitinzeho mwese marishari ugenda nabigatoyi mukaduku hari ipingi ntitaye wongo ukeneye ingagi ntitaye ngo ukeneye ngo Rwanda yangwe ibiki byose buretse ingagi murahizi ingagi ha ingagi nizanje ingagi ni kivu mwabantu mwe so bitwaye byombi kandi ingagi ni kivu niyo nitwarira nanjye kinyange ari yangera nayibariye Ugira ngo incishi niguye mu isosi. Ugize ute? Maratebye. Ishyaka bararyanze nsubiye mu kiyede. Tubwire, tubwire. Gusa nyagasani. Yewe nubundi nabonaga ko ibintu bitazavamo ndagiye. Stose duhe bwa gatatu. Cyane ngatangaye kubona umuzima arira kumupfa. Umva yo kubona bakiriya koko. Nakundi kansubire kwa IP make gukora ikiyede. Nanjye ngo nakitwa Marishari oyo ugira ngo kurindira urugo rwa kazungu n'ibimbere Marishari ntari